ntabwo uri umwere kubera ko wacecetse. Ntabwo waba umwere uceceka ukabona ibibi bikorwa, waba umwere utese. Iyo ucecetse uba uri nka wawundi. Mbivuze kenshi, ntabwo ibyo dusaba abayobozi gukora ari ibitangaza bidakorwa n'abantu. Ntabwo twasaba umuntu gukora ikintu kidashoboka. Dusaba abantu gukora ibishoboka. Niyo ibikoresho bitahari bihagije, koresha neza ibikoresho bihari. Ubukungu burakura, bugakurana n'abaturage. Ni ukuvuga ngo ariko wa muturage udafite aho avoma amazi yarayabonye. Wa muturage utaragerwaho n'amashanyarazi arayabona. Wa muturage udashobora kujya ahantu agasaba umwenda bakamuguriza akagira icyo ashora mu bikorwa ashaka gukora bimuteza imbere, aho ngaho ajya kuvana umwenda arahabona. Mwaramutse neza mwese. Iyo umusangiza w'amagambo utaza kubisobanura neza, nagize ngo perezida wa senata na nteko y'abadepite na prime minister na biruta nabo ko ari aba RPF. Ariko buriya nyine ni umuryango umwe. Twese turi umuryango umwe w'Abanyarwanda. Imfura muri uwo muryango ikaba FPR. Hanyuma n'abandi bose bakagenda bakurikirana uko bagiye bavuka muri uwo muryango. Nagira ngo rero mbashimire, mpereye ku bayobozi twatumiye bitabiriye uyu munsi, ari inama nkuru y'umuryango wa FPR, abayobozi ba FPR bahera kuri Vice Chairman, Secretary General, Commissioners muri hano, hanyuma namwe ntore z'umuryango, abakuru, abato, mwese twishimye ko twabonye uyu mwanya wo guhurira hano. Icyo nifuza kuvuga ni iki: ntabwo umunsi nk'uyu ntabwo nifuza gusoma disikuru. Nshaka kugira ngo tuganire, mbabwire ikindi ku mutima, namwe mumbwire ikiri ku mutima wanyu. Umunsi nk'uyu, inama nkuru ibaye nk'iya 14. Urugendo FPR maze kugenda, FPR-Inkotanyi, ni imyaka myinshi, ni generation. Imyaka 30, abazi kubara n'ingahe? Ni 2. Rero imyaka 32 bamwe
cyangwa benshi muri hano niyo mukiyigeza iyo myaka 32. ubu ni ukuvuga abenshi bari hano, jyewe ngira ngo nyikubye nka kabiri, ariko abenshi bari hano niyo mukiyigeza cyangwa murengejeho gatoya. umunsi nk'uyu ni ugusubiza amaso inyuma. kuvutse akarerwa, agakura, akagira imyaka ageza, ni byiza ko usubiza amaso inyuma ukavuga utari ko mvuye he, ngeze he, hagati aho yaho mvuye naho ngeze, ubwo ni ku aho wavukiye, aho ugeze ubu mu myaka. umuryango nk'uyu wacu subiza amaso inyuma ukavuga ngo ariko intego, urugendo tugenze muri iyo ntego, tugeze he, twagenze urwo rugendo dute, twasitaye kangahe, twaguye kangahe, twahagurutse kangahe. Ikibi ni ukugwa ugahera hasi, ariko iyo uguye ugahaguruka urakomeza. ibyo ukabivanamo inyigisho, ugahaguruka ugakomeza, ugakora ibindi birenze ibyo wakoraga kugira ngo wihute ugere aho ushaka kugera. ibi byose rero ndabivugira iki? Ndabivugira kuko nubwo navuze ko abenshi ari bato hano, ni bato bavutse cyangwa bakuriye muri urwo rugendo. ubu rero nibo bagenda bafata inshingano bababanjirije bari bafite, bakagenda bahererekanya. ubwo n'abandi bavuka uyu munsi n'ibihe bindi biri imbere bazagira ubwo bahererekanya n'abageze kuri iyi myaka 30 tumaze, nabo bakomeze. kuvuga ngo aha muri abayobozi, biriya bavuga by'intore, intore z'umuryango, intore baba bavuga umuyobozi, abavuga ibikorwa n'ababikora. rero reka mperaho. ejo bundi nimwe mwatanze urugero, rabatubwiye nimwe mwakoresheje Keza Nyiramajyambere. watanze urwo rugero nawe niyo akigera nka 30 niyo ngiyo, ariko ubwo yari ari hariya aduha izo ngero. ikigenderwa cyane ni ukuvuga ngo uwo Keza niba yaravutse imyaka 32 ishize, yarakwiye kuba uko akura agenda avuga ati aha nkuriye, navukiye naho nkuriye, urugendo twagenze rumeze rute.
ariko noneho reka mvuge uwamubanjirije muri generation ya mbere, ari bo uwo nguwo yakomotsemo. Bamwe baracyariho, abandi ntibakiriho, ariko bombi uko bahererekanya ibyo ngibyo, kugira ngo icyo twifuza ni ukugira ngo ari abo babanje, ari aba ngaba bariho ubu, hatazagira uyibaza atari ko ati bya bindi twaharaniraga, twarwaniye, twatangiye ubuzima bwacu, aho bigeze ko mbona byahinduye isura, ko bitakiri bya bindi. Bitakiri bya bindi, nimwe mugomba kubisubiza. Mwebwe abayobozi, baba bakiriho babanje mbere, ndetse baba abo mu myaka 30, abafite 30 niyo ngiyo yindi navugaga. Niba uko urugendo rwatangiye, abantu baravugaga ngo ariko turashaka uru Rwanda rwacu, abari bararubuze kurubona, abari barurimo nabi kurubamo neza. Abari baragize imico yo kumva ko kwiba, gusahura, kurobanura abanyarwanda kubera amadini, ubwoko, abato, abakuru, icyo ari cyo cyose bigomba guhinduka. Rero uriya Keza n'uwamubyaye ntabwo bakwiriye kuba umwe muri bo agira icyo akicwa n'agahinda akavuga atari ko ibi ko atari byo twarwaniye, ibi ko atari byo twaharaniye, byahindutse bite? Niyo nshingano dufite hano nk'abayobozi, niyo nshingano dufite nka FPR. Muririmba byo kurwanya ruswa, kurwanya akarengane, kurwanya kwigwizaho ibintu, kurwanya ubukene, kurwanya ibyo ari byo byose, ndetse no gushyiraho demokarasi, gushyiraho, ntabwo ari indirimbo, ntabwo ari indirimbo gusa. Nibyo abantu baguye ku rugamba, nicyo baharaniraga. N'abagize Imana bakiriho ubu nabo nibyo bashakaga. Byagucika bite wari ufite aho bigejeje? Byagucika bite wari ubifite? Babicika bute? Gute? N'icyo kiguzi cyatanzwe kugira ngo ibigezweho bigerweho. Yagucika gute kugira ngo umuyobozi aho ari hose, baba abayobozi bo mu nzego z'ibanze, baba abayobozi b'ibigo, baba abayobozi ba za minisiteri, baba abayobozi ku rwego urwo ari rwo rwose, baba n'abayobozi b'igihugu ku rwego rwo hejuru, mubiteshukaho mukajya he? Abiteshukaho ukibagirwa icyo kiguzi gute? Wabiteshukaho
wabiteshukaho gute ukibagirwa intambara za buri munsi abari baziri inyuma n'ubu bakibaho n'ubu hanze no ahariho hose abanyarwanda n'abatari abanyarwanda batifuza ko wabaho cyangwa se kutabaho uko ushaka kubaho wabiteshukaho gute ejo bundi mu nama y'umushyikirano ejo n'ejo bundi iyo tuba dusuzuma tuvuga ngo ariko umwaka ushize twihaye intego yo kuvuga ngo tugiye gukora ibi tugiye gukora ibi tugiye gukora ibi twagaruka twareba tugasanga ibyinshi ntabyo twakoze cyangwa se byakozwe nabi wajya no gusesengura impamvu ugasanga nayo ntisobanutse ntibyakozwe kubera ko umuntu yagiye mu bindi bitari byo twari twesezeranye ko aribyo bigiye gukorwa ntitwabigezeho kubera ko abari babishinzwe ngo yibagiwe kuzuzanya n'undi nawe ushinzwe ibindi kandi byose bigomba kujya hamwe kugira ngo havemo ibyo dushaka gusa ngo yaribagiwe wibagira gute ikijyanye n'ubuzima bwawe n'ubw'abandi wibagira gute muri mwe ko abantu hari ibintu byangombwa iyo abantu kubaho bafite uko biteye barahumeka barafungura bakagira ibibatunga ari uwo bibutsa ngo maze uyu munsi uze kwibuka ufungure hari uwo bibutsa kugaburira umubiri we hari ubyibagirwa niyo wabyibagirwa ntiwabyibagirwa kabiri mu gihe gito uba wabyibutse ukabikora kuko bijyanye n'ubuzima bwawe ariko ibi dukorera igihugu cyacu dukora mu nshingano zacu ni ubuzima ntabwo twakwibutswa gukora ibijyanye n'ubuzima bwacu no kubaho kwacu niyo waba wibagiwe niyo wagaburiye umubiri wawe bitari byo cyangwa iki mu kanya gato urabimenya kuko bigira ingaruka ugahera kubihindura ugakora ibyo wagomba gukora ariko byaba gute ku buryo abayobozi RPF ariyo mperaho abandi byo ndabyihanganira nkareba hirya nkabyihorera ariko kuri RPF bishoboka bite byashoboka bite ko wakwibagirwa rimwe ukibagirwa kabiri ukibagirwa gatatu gukora ibyo wagomba gukora uzi ngo nibyo bitubeshejeho uzi ngo niyo yari intego uzi ngo ni nabyo tuzaraga n'abana bacu kugira ngo u Rwanda rukomeze rubeho wibagirwa ute cyangwa wabyangiza ute gusa kuwangiza cyangwa kwirengagiza cyangwa agasuzuguro cyangwa kuvuga ngo ntushobora kuzanya n'undi muntu kugira ngo ibyo mwari mushinzwe byose bijya hamwe igihugu gitera imbere abanyarwanda batera imbere abanyarwanda bagezweho ibyo bakwiriye kuba bagezweho wabisobanura ute wabisobanura ute ejo nibwo numvise ngira ngo minota ya nyuma mu kiganiro batugejeho harimo Profesa Shyaka ndibuka ijambo yarangije avuga ko abanyarwanda abayobozi mu byo bakora batugezaho
bajya bagezwaho n'uburyo means ibyo bakoresha kugira ngo bakore akazi kabo. Sinzi ntabwo kubanza bitarasobanutse neza nyirango arashaka kubisobanura cyangwa nabimusobanurira. Ibyo nibyo abantu bagezwaho ibyo bakoresha, ariko uwabigejejweho we afite mpamvu ki yo kutabikoresha neza cyangwa yo kubyangiza ahubwo. Iyo ugiye kureba aba abayobozi bo mu nzego z'ibanze, abamaze kwirukanwa, abamaze gufungwa, abamaze kugira gute, ntabwo bazira ko batakoze akazi kabo ngo bibe byaraturutse no ku mpamvu y'uko batari bafite ibikoresho byangombwa. Oya, ahubwo bazize ko n'ibyo bahawe babyangije cyangwa babyitwariye bikaba ibyabo, ntibibe iby'umurimo baherewe inshingano. Mbivuze kenshi, ntabwo ibyo dusaba abayobozi gukora ari ibitangaza bidakorwa n'abantu. Ntabwo twasaba umuntu gukora ikintu kidashoboka. Dusaba abantu gukora ibishoboka. Niyo ibikoresho bitahari bihagije, koresha neza ibikoresho bihari. Ibindi bidafitiye uburyo nibwo dukomeza gushaka. Ntawe uzakubaza kutageze ku nshingano utaherewe ububasha cyangwa uburyo cyangwa utarufitiye uburyo. Ntawabikubaza ibyo ngibyo. Nta nubwo ariho ikibazo kiri kuko n'ibyo dufitiye ubushobozi ntitubikora neza, n'ibyo dufitiye ibyangombwa byose, ahubwo turagenda tukabigira ibyacu, umuntu ku giti cye, bikava ko ari iby'igihugu, ko ari iby'abantu abanyarwanda. Ntabwo byakomeza gutyo, ahubwo ku buryo udakora icyo wari ukwiriye gukora kubera ko witekerezaho wowe gusa nk'umuntu, bikagarukiraho. Icyo mvuga ni iki? Iyo umuyobozi, kandi ibi ni kenshi, bisubiyemo kenshi, bibaye kenshi, ariko biranga bigakomeza. Umuntu agakora ikidakwiye, hari undi uri muri ruhande amureba, ntashobore kumubwira ati sigaho, ntabwo ari byo, ntabwo ariko bigenda. Kandi ingaruka yabyo ntabwo ari ku muntu umwe gusa, ingaruka iri ku bandi banyarwanda benshi batazi n'ibyo uri gukora wowe. Impamvu umuntu rero yabona ibintu bibi bikorwa akicecekera ni iki? Impamvu ni nyinshi, ariko imwe nshaka kubabwira. Ni ukuvuga ngo wowe ujya mu marangamutima ukitekereza ukavuga utari ko nimbwira uyu muntu ndiyanganisha nawe haranyumva nabi, arambona nabi. Kubera ko ari we witekerezaho, arambona nabi, aranyumva nabi. Ni ukuvuga ngo nicyo versus noneho ingaruka ku banyarwanda benshi. Wahisemo kuvuga ngo jyewe reka nimerere neza, reka umuntu yo kunyumva nabi, yo kumbona nabi, niyo byaba bifite ingaruka ku banyarwanda igihumbi. Wahisemo wowe. Abanyarwanda benshi
niyo byabagiraho ingaruka ibyo ntibikureba, ni wowe ugasohokamo uri umwere wumva ko uriya atazakumva nawe atazakubona nawe, ubwo uba wabaze neza. Iyo amafaranga yagombaga kubaka ishuri, yagombaga kubaka ivuriro, uri umuyobozi uyafashe ukayatwara, wowe bigendekeye neza, urumva ufite amafaranga ugiye gukoresha ibyo washaka, ariko ingaruka zabyo ni izihe? Abantu bifiteho ingaruka ni bangahe? Abatazagezwaho ibyo bagombaga kugezwaho kubera ko byagombaga gukorwa bivuye muri ubwo buryo wabugize ubwawe. Kuki iyo ngaruka utayumva? Uri umuyobozi ndetse ukomoka cyangwa ufitanye isano na RPF bijyanye n'amateka yayo n'intego yayo. Utinya kuvugisha ukuri, kugushyira hanze ukabwira umuntu uti ibi si byo, wabitinya ute? Ukavuga ngo uratinya, izi fear, ikintu numva kivugo cya fear is nonsense, absolute nonsense. Wese waba utaratinya urugamba abantu baguyeho, nawe wakomerekeyeho, nawe ukatanya fear, what is fear? Fear yo kubwira umuntu ngo no, stop it. Fear nyabaki. Abantu bashiriye ku rugamba rwo kugerageza kubohoza igihugu, rwo gushyira ibintu ku murongo. RPF nicyo kintu nzi mu mateka yayo, nicyo ngicyo twarwaniye, ibyo twarwaniye. Warangiza ukavuga ngo kubwira umuntu wangiza, kubwira umuntu ukora ibintu bidufiteho ingaruka twese, ngo natinya kuvuga, ngo ntabizira. Wabizize se? Wakwemeye ukabizira? Abandi se ko babizize mu buryo unyabwo bazize, ibyo bazize abantu barapfuye, barashize. Wowe ukajya ukavuga ngo urirondereza se ngo umunsi wawe ntuzagera n'ubundi. Urironderezamo iki? Ibyo ni ibisobanuro bidahwitse, bidafite aho bishingiye, ni ibintu abantu bakoresha gusa kugira ngo bo bagere ku nyungu zabo, ariko iza benshi ziburiremo. Icyo kigomba kugobotorwa kikava mu nzira, ntabwo ari byo uko wakireba kose. Uko wakireba kose ntabwo bikwiriye, ntabwo. Kandi we ntabwo wakwicara inyuma ngo uvuge uti jyewe ndi umwere, ibyo byose bavuga njye ntabyo njyamo, si niba ntawe ngira icyo mbwira, jyewe ibyo bazambaza bazasanga ndi umwere. Ntabwo uri umwere kubera ko wacecetse. Ntabwo waba umwere uceceka ukabona ibibi bikorwa, waba umwere utese? Iyo ucecetse uba uri nka wawundi. Iyo ucecetse abiba bakiba ubareba, abica bakica ubareba, bajye mu kurobanura ku kazi agashyiraho mwene wabo, agashyiraho inshuti ye, akibagirwa ko hari abandi banyarwanda barenze inshuti ye n'abavandimwe be, ugaceceka. Ntabwo uri umwere, uri nk'abo ngabo ahubwo. So icyo utinya ni iki? Fear, what is fear? Fear ni iki?
abantu barahagurutse batanga ubuzima bwabo, none uraza gutinya, uravuga fiya ngo umujura arakureba nabi. How? Mwe murumva hari aho bihuriye? Ikintu umuntu cya mbere cy'agaciro atunze ni ubuzima bwe. Abantu batanze ubuzima bwabo, ariko babutanga bafite intego. Hari iyi ngiyi yatumye FPR ibaho. Warangiza ukavuga ngo wowe watinye umuntu ngo ko azakumva nabi. Umuntu na FPR n'igihugu n'abanyarwanda wabishyira ku munzani se bikagira uburemere bumwe? Ibyo ni ibyahehe. Ibyahe FPR nitudasuzuma neza. Tugitangira urugamba hashize imyaka umwe cyangwa ibiri, nabwiraga nabo twari kumwe nyine muri iyo ntambara. Intambara yose warwana, jya ugira umwanya wo kwibaza, ese ikigutandukanya n'urwana nawe kibiki? Niba musa murarwanira iki? Why would you fight if you are the same? Mwaba murwanira iki? Intambara yaba iriho, urugamba rwaba ruriho rwose, abantu baba barwana, nuko mutandukanye. Uvuga utuyu ibyo akora ntabwo ari byo, ariko ntabwo yaba ari wowe urwana urwo rugamba ngo nurangiza ukore nk'ibyo uwo warwanaga nawe akora. Iyo ni imibare kize. There must be a distinction. Absolutely. There must be a difference. Hagomba kubaho ikidutandukanya bikagaragara ngo ibyo twarwanyije, abo twarwanye nabo turatandukanye. Nta nubwo tuzasa nabo, nta nubwo twasa nabo. Kuko tuzasa nabo nta mpamvu yo gutanga ubuzima bwawe, nta mpamvu yo kurara amajoro, nta mpamvu yo gusonza. Uraho uri kuri urwo rugamba, nta mpamvu. Absolutely. Mwicare hamwe, muganire, mwumvikane ibyo mugiye gukora, uvuga uti twese tuzajya twiba, muhana amahoro. No, abajura babiri iyo barwana, ubwo baba barwana gusa, barwanira umwe gutwara byinshi kurusha undi mu byo bibye. That is all. Naho ngaho gusa. Nuko uvuga ngo mu byo twasahuye watwaye byinshi kuruta ibyo ntwaye, ubwo intambara ikarota. Ariko njye ntabwo sinzi ko hari n'undi waba yumva ko ingamba abantu bagiyeho zitandukanye, ko abantu baba barasaga n'abo barwanaga nabo. Ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu ndetse no muri twe, no muri RPF cyangwa no mu banyarwanda hanze, abasa nk'aba bandi twarwanyije, bamwe rwose bagize neza, bafata iya mbere bitandukanya natwe. Ibyo ni byiza. N'ubundi iyo batitandukanya natwe twayaga kurwana n'ubundi. Absolutely. Twayaga guhangana. Kuri ibyo rero ntawe ukwiye kuruha guhangana n'ikibi atemera. Niba ari ikibi utemera, ntukwiye kuruha guhangana nacyo. Ahubwo uriya ukora ikibi niwe ukwiriye kunanirwa, agafata iya mbere akajya hajya, cyangwa se ukamushyiraho akwiye kujya.
ibyo rero FPR inama nk'iyi turimo nk'izindi twagize ntabwo ari inama yo kuza kuganira gusa, kuvuga ngo twishime ariko tudashyize ibintu mu buryo bwumvikana, bikwiye kumvikana. ubwo ndavuga abanyarwanda bose, baba bari mu buyobozi, baba bwa leta, baba bari mu buyobozi hanze bikorera ibyabo, imyumvire niyo ntihinduka, ntikwiriye no guhinduka. ariko nta n'impamvu yo guhora ku rugamba gusa urwana n'abantu batumva neza, bakwiriye kuba bake, abumva neza ibyo bakwiriye kuba bakora akaba ari baba benshi. icyo gihe nta nubwo bamwe arabihorera, nta nubwo hahoraho urwo rugamba rwa buri munsi, rwa buri gihe icyo ari cyo cyose. ejo bundi nabwo mu byo twaganiraga havugwaga byinshi twagezeho, kavuga iby'ubukungu, imibereho y'abaturage, ubukungu biriya tugera kuri 10 na kangahe ku ijana igice kimwe cy'umwaka, kimwe cyangwa ikindi. biriya dushaka kugera ku 10 ku ijana mu mwaka y'ubuzamuke bw'ubukungu bwacu, dukwiriye kubiha a meaning. iyo mibare uyishyiramo ikintu kivugika, abantu bakacyumva ko atari imibare gusa byo guteranya cyangwa gukuramo. icyo uvuga uravuga abantu. nubona 10 ku ijana mu mwaka ubukungu bwateye imbere, biri hejuru cyane, ntibisanzwe ndetse ku isi ubu bantu bose ariko nawe wabigezeho, ibaze ariko byavuye he? icya kabiri, byageze kuri bangahe? naho uko bibarwa kenshi iyo bagenda babara, ukajya mu mibare gusa ntubihe, ushobora kuba uvuga abantu ga 10 ku ijana ry'igihugu, cyangwa no hasi gato 10 ku ijana cyangwa 5 ku ijana, ari bo barimo ibyo ngibyo biduha 10 ku ijana ukuntu ubukungu bukura. 90 cyangwa 95 ku ijana bagakomeza ari babandi. ibyo ntabwo ari ubukungu bukura. ubukungu burakura bugakurana n'abaturage. ni ukuvuga ngo ariko wa muturage udafite aho avoma amazi yarayabonye, wa muturage utaragerwaho n'amashanyarazi arayabona, wa muturage udashobora kujya ahantu agasaba umwenda bakamuguriza akagira icyo ashora mu bikorwa ashaka gukora bimuteza imbere, aho ngaho ajya kuvana umwenda arahabona. n'abo bose no muri twebwe twese abo duhuriraho dukora ku by'ubukungu bw'igihugu cyacu, tugomba kubyibaza. ntabwo ari ukureba 10 ku ijana gusa ngo dukome mu mashyi twishime, no, ugomba no kureba ariko byavuye he. byavuye kubera ko umuturage noneho hasigaye abona amafaranga ahendutse ku buryo bworoshye, akoresha ibyo akora, akabona icyo avanyemo gitunze umuryango we, gitunze abana be,
niko byagenze cyangwa ntabwo ari byo, cyangwa se bya bikorwa noneho by'abo ngabo byo umuntu wabonye icyo abona akoresha kugira ngo yiteze imbere. Aho muri uko kwiteza imbere niho hagize contribution muri uriya mubare. Naho ubundi no mu batwicayemo hano hari abameze neza bafite amafaranga bijyanye n'igihugu cy'u Rwanda, ariko babaye ari bo gusa bakora bagafata umubare wabo bagateranya barangiza bakatugabanya twese bikitwa ngo abanyarwanda ngo GDP per capita ngo bageze kuri umubare 100%, nta nugira n'ifaranga na rimwe, ari bo majority, kuko birashoboka. Birashoboka. Ubu bagiye guteranya umutungo wacu twese, harimo batwebwe dufite ibyo dufite, banyuze bakagabanya umubare wicaye hano, n'utagira n'inzara zo kwishima nawe ataha bavuga ngo afite 1000 ngo atangane ku ijana. Ibyo se gute? No. Ubukungu uko bukura, uko bikwiye kuba tubara, ni ukuvuga ngo icyo 100% wampaye ntacyo mfite nkora, ndagifite koko, ariko kuki ntakigira? Nibyo rero bitanga biha wa mubare nambaza tujyamo, nizo ziho uwo mubare agaciro, ukavuga ngo umunyarwanda koko afite icyo yinjiza. Nubwo bagabanyije bakavuga ubukungu bw'igihugu cyose bakabugabanya abanyagihugu uko bangana, naho rimwe na rimwe bagabanya n'umubare w'impinja zitarashobora kugira akazi n'iki, bose bakitwa ko buri umwe afite 1000, abana 1000 cy'uruhinja ntabwo yakoreye, ntabwo yagize ati uramubarira uti. No, ariko twe turashaka ko izo nambazi ziba real. Umuturage yahinze, twafashije uko fatanyije nawe, tumuha uburyo, arahinga, areza, worora yoroye, aragwiza, afite icyo atwara ku isoko, aragurisha, arabona icyo abona. Umutekano wa mbere ku gihugu, ku banyarwanda, ku bagituye, nahuva kugira ngo buri muntu wese ushoboye kugira icyo akora aragikora, akagira icyo atunga, akagira icyo yita iki. Uwo ni umutekano wa mbere. Naho iyo bitameze gutyo, iteka hahora hari impamvu abantu bakoresha gutuma nyine uwo mutekano utabaho, niyo cyaba kidafite ishingiro. Arareba ufite byinshi, yanakoreye, yabonye mu buryo nyabwo, akamwitirira ubukene bwe, akamwitirira akababaro ke. Udafite areba ufite, kandi afite mu buryo bukwiye, akaba ari we ugira ikibazo, akavuga turiya ameze neza, uriya aratunze, kubera ko yatwaye ibyanjye, yaranyambuye. Niyo byaba atari byo. Aho rero umutekano muke uhaturuka, umutekano munini cyane uba wabuze, ikintu kinini cyane. Abayobozi babandi batoya navugaga, ya generation yavutse guhera RPF ibaho, ageze mu myaka 30 n'ingahe, RPF akwiye kuba yarabareze neza, yaraberetse umurongo ko abantu bakwiriye kubaho,
uko umutekano ubaho. Abenshi muri bo bamaze kwiga, bagize ubumenyi, bahawe n'ababyeyi babo, bahawe n'igihugu, nabo ubwabo bakora kabo, nibo wiga niwe wicaye wiga usoma wumva bivanamo, ibyo ni ibyawe nyine, ni investment nawe wakoze. Ibindi byo kukugezayo, kuba waragezeyo, nayo ni investment yakozwe n'ababyeyi cyangwa se n'igihugu. Ariko uko abantu bacu dukwiriye kuba tubarera ni uko nguko, ni ukumenya ikibi no kumenya ikitari, no kumenya icyiza tukamenya kubitandukanya. Niyo politiki ya RPF. Imyaka 30 n'ingahe ishize, n'uyu munsi n'indi 30 iri imbere. Sheikh Harimana ubu niba baramfashije kugira ngo byumvikane naho ubundi. Ubwo ni nk'agashinge bateye birinjiye. Rero intore z'umuryango n'amateka yacu twese n'iki, abato abakuru, nagira ngo wenda ngarukirizaho. Ibindi turagenda tubibona ngira ngo mu biganiro turi bugezweho, ubwo turi bube tureba urwo rugendo, aho tuvuye, aho tugeze, uko twateye imbere, kuko bikwiye. RPF mu ntego zayo harimo gutera imbere. Gutera imbere ntabwo bivuze kuva kugendesha ibirenge ukambara inkweto gusa, no gukora izo nkweto nabyo n'ibindi. Twishyire ku rwego dukwiye kuba turiho, dukwiye kuba turi ku rwego rwo hejuru abandi bagezeho, kuko nta kitubuza. Byose bituruka ku bumenyi dukwiriye kuba dufite, turuka ku gukora, turuka gukora neza, bituruka kumenya amateka yawe n'ibindi byose bijyanye n'ayo mateka. Reka ndekeraho mbifurize inama nziza.